Ati mvuye muri gym hariya ariko mbarizwa muzehe ngo none kuri gutambuka imbavu zigakaka, nawe wajya muri gym ubu ngubu wasohoka utarasokoza. We ndebera, ariko ntabwo uzi ko répétition yatangiye. Uretse we kumana batanyuzamo amazi. Umwe yatiye inkweto, undi yambaye igitenge kidasa n'ikindi. Ngira mwicane ngo nibyo byabayeho kandi tukayihimbaza. Iyi fi ivuye mu mazi ihita igira ite? Niyo mpamvu upima ngo urasambana, bagahita bagutera inda. Ni ukuri narabikinishaga, sinari nzi ko byahita biba. Hemburo oh. Mwana muririmba neza mana ahambana ti oh, siyabo siyabera mwana mufite amajwi umwuka byari uzi ko mumeze nk'aba bana baragiraga ati nagira ngo si ubundi ibibazo ufite byatuma usinzira. Ngo ni ngibyo ngo uzihembe banyoherereje bundi ngo ryafatiye hano rirazamuka, we ngo numva rifatiye hano mu kibuno hagati. Ubundi aho ushaka kuba harakoroheye. Kereza iby'abahatari wajya kubyo aho ucururiza wahagera ukumva ibintu biri kugukanga ngo we. Naho twebwe rero hano baracakora ibiri naturel. Urumva araza ukumva kuvuga ati uzangarura, ariko umuntu uri kuza kurara arabyina aha ko nta bukwe bwahabaye ari mu biti. Nari kukwibutsa ati uzi ko asanga uri maso yawe uterera utuntu ku rugati hejuru y'inzu ugahita unyura ugasinziza wasamye, n'imbeba yaje mu kanwa ntuyikuremo. Ku munsi wo kubyara bakamuha rendez-vous, akajya kwa muganga akuruye igikapu nk'uko abandi bagenda. Yagerayo bati rwose uri muri kabiri, ugeze hehe? Ba muganga mubizi neza. Bajya kugira ngo baritegura, umwana akaba arasuze ngo mu bitaro bose bakiruka. Agiye kubyara nanone bigenda bite? Yamusurishije inshuro 8. Hari abahanga, uretse ko atari abahanga nka Mesiya. Buri muntu uri kurira na miliyari arutwa n'uri kurira yabuze yakoteza ikibini. Murabyumva? Uzi umuntu uri kurira yambaye amarinete, bo bazi no kurira ruba yambaye, kuko ntabwo umuntu uri kurira na marinete yarira nk'utayambaye. Uri kurira amarinete nyine gerageza kurira gisirimu nk'umuntu wambaye iki. Mumubaze impamvu yaza guhohotera abasivili. Afande atari ko se mukecuru, ahubwo umudamu w'uyu mugabo ni wowe wamusurishije nk'uko batubwiye. Ugira ngo ibiri iwanjye wabimenya? Ugira ngo ubonye umuntu yambaye iniforume wamenya ko yaraye ararira? Agahinda k'inkoko kamenywa n'ingike yato. Uragira ngo uwakontu uri kwantona yamenya ko ibintu bikunigaga nijoro? Uwakubona wakenyeye yatukira kiragaruka kigira gite cyarakubise. Urumva mba negamiye ikibambasi ntiwera turengere. Wa mugabo mbona yongeye yagaramye, urufuro rwazamutse. Ntiyewe cya kintu cya hano kuko kirakaze. Umva nanirwa gusenga ngo ube maso he ku mugore w'abandi bagabo bataramujyana. Umugore wanjye nguwo waramutwaye, bamutwariye hakurya y'ikagamba, ntibamutware ninjye bamuhage muri. Ndi umucyo w'isi, ijuru ritwiteho. Turasoreza hariya mu butumwa bwiza bw'umwami wacu uko bwanditswe na Mariko, ibice 4, umurongo wa 35. Aturisha inkubi y'umuyaga wo mu nyanja. Kuri uwo munsi bugorobye, bugeze bute? Ari mu gitondo, bugorobye, arababwira ati: "Twambuke tujye hakurya." Basiga abantu, bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato, bigeze aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye, aryamye bwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura, baramubaza bati: "Mwigisha, tubyiteyeho ko tugiye gupfa?" Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati: "Ceceka utuze." Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati: "Niki kibateye ubwoba? Ntimurizera?" Baratinya cyane, baravuga bati: "Mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira?" Ijuru ritwiteho. Ndashaka ko tuganira ijambo rivuga ngo umuyaga uriho, inyanja iriho. Kaduhere ku nyanja. Inyanja iriho, imiyaga iri muri yo, n'ubwato burimo, ariko ubisumbye imbaraga ariho, si byo se? Ariko turibanda cyane kuri ririya jambo ko bugiye kwira. Iri jambo "Nkwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri kare butari bwira" ryavuzwe na nyiri ijambo ubwe, Umwami wacu Yesu Kirisito, ari mu isi. Ari mu isi, iri jambo ubwe niwe warivuze. Cokora rero si ubundi ho ari ni omnipotent, ni omnipresent, ibihe byose, abera hose icyarimwe. Mubwire ngo na hano arahari, arahari. Mwami ari hehewe, ihehewe. Rero nubwo yagiye, ariko kuko abera hose icyarimwe, n'ubu ari hano. Waramutse ku bwande? Ni ukubera nde? Ni ukubera nde? Byutse biremera kubera nde? Uri madame kubera nde? Kazi keza ni ukubera nde? Utaha i Kigali kubera nde? Utuye ibyumba kubera nde? Ureba neza kubera nde? Ugenda neza kubera nde? Rekera rutanyishe amasaha akancika. Rero icyo mukundira, yamye akora, aracyakora, azakomeza akora. Uko yari ari niko ari, ni nako aza. Haleluya! Rero ngagera ku muntu wari umugaye, wari ufite ibibazo, ariko icyo mukundira ni inshuti y'abanyabibazo nyagasani, kuko iyo abantu bose baguteye ishoti, baravuga ngo: "Humura, ndi kumwe." Iyo imiryango yakwanze, inshuti zawe zakwanze, n'ababyeyi bakwihakanye, amafaranga yashize, bakwirukanye, depoje bikanga, naho ubajije ntibakwemerere, icyo mukundira aho abandi mbese iyo babona ko weho byakurangiranye, we bavuga ngo haracyari ibyiringiro, ko n'igiti cyatemwe cyakongera. Icyo mukundira we nimutabura uko agira ate, nimutabura uko abigenza. Nimutabura uko abigenza. Mama ni se w'imfubyi, akaba umugabo w'abapfakazi. Rero uyu yari afite ibibazo isi atashobora, nyina atashobora, nyirakuru atashobora, ku kagari n'umurenge batashobora. Bamunyuraga bati: "Pole man, pole kabisa." Pole. Hari igihe bakubwira ati "Ihangane, nta kundi." None se ijambo rikomeye umuntu abwira undi iyo byamucanze ni "Ihangane mwana, ihangane kazi." Iyo umugabo wawe agiye, bagukorera iki se ko batarema undi ngo bamuguhe? Baramubwira bati "Pole mama, ihangane, ntari wewe wa mbere mama, ihangane." Yo, iyi faranga ryagushize uko, hanyuma se nta na mitiyu wana mitiyu se, ariko nta kigenda sha, ihangane kabisa, nanjye nta kigenda mba nguhaye. Ariko Yesu ntavuga ngo nta kigenda, baravuga ngo "Humura, ndi kumwe na." Ahari ijoro ryararira umuntu, bwaca mu gitondo impundu zikagira ziti. Uyu rero bari barahaye pole, nta n'ikindi bakoraho. Uwo mugeze yagira ate? Aramukiza. Haleluya! Arangije abantu birabacanga, baravuga ngo nanuza yasobanuka nawe yatura i Kigali. Birashoboka di, ajya atuza umuntu atagatuye, ajya aho umuntu ijambo atari buzarigire. Ayiga mana, umwana aravuze ngo twavugaga za Safu, tukavuga za bene Kora, none natwe turi zaburi zigenda. Bari muri kumwe ngo ibyo yagukoreye ni ibyoroshe buriya. Ubu twese, buri wese avuga ati "We haguruka utere haleluya kandi uvuge ibyo yagukoreye." Kuri Noheli ishize nari nyoboye iteraniro. Urabizi ko kuri Noheli tuba dushima Imana ko turangije umwaka. Noneho abantu bari bushime bari benshi. Nabwo rero buri wese ni umunota umwe, urafata iminota 2, turahita tumwaka mikoro kuko abantu bashima ni benshi. Ati tuti "Ngaho wowe mama atangira." Haza umumama atangire. Nabyo birafashijwe se? Nabyo bishobora kuba bifashijwe. Nibe bicecetse tubanze twumve. Noneho mbwira umumama, umumama wari imbere aje gushima, ndamubwira nti "Ngaho mama atangira." Araza, ageze imbere ahagarara atya, agira ngo aba aragiye. Ati none ko iyo utavuze ati "Birahagije, buriya Yesu yabibonye igihe mwambaye n'ibindimo, ntabwo byashobokana, ahubwo Yesu azi ko ishimwe ngize nde." Asubira kwicara. Buriya uhaye ntuziriye akavuga tumva umugongo yankijije nyamwibuka. Undi agahaguruka ati "Abazimu yankijije, uzi ibintu data wacu yanyoherezaga buriya." Undi yari ati "Imigeri yankubise, none ubu akaba ari kuri muri korari, njya nshima Imana iyo njye nawe turi kuririmba." We abikubwi, urumva ni byinshi. Hano ntibyashoboka ko tuvuga ibyo yadukoreye byose, ariko dusubije amaso inyuma, ibintu byaraducanze. Dusubije amaso inyuma, ntabyo kurya, ntabyo kwambara. Dusubije amaso inyuma, ibintu biri danger. Umwana agaceceka ati "Eh!" Dusubije amaso inyuma, ibintu byadukomeranye. Yageraho ati "Ariko Mana we, waraturengeye." Urabyumva rero, Yesu amaze gukora iyo mirimo kuri uwo, batangazwa n'uwo, ariko bibagirwa ko nabo bariho kubwe. Batangazwa n'uko akijije uwo, ariko bibagirwa ko baramutse kubwe. Abaravuze aterega batari uzi ko uri umuhatari we, ye uri umuhatari, uzi ko uri ahubwo wowe n'ubino amafaranga uzakorera ni menshi. Iwacu hano mu Rukiga turavuga ngo ni akangari. Akangari murakazi se? Buriya ni byinshi, amafaranga uzakorera ni menshi. Yesu uraducanze. Yesu arabwira ati "Rero buriya hari ibyo ndeba imbere mutareba, nkwiye gukora umurimo w'uwantumye butari bwagira bute." Buriya murabona utu twana turi aha, ako kabwiye uti "Zamura akaguru ushyire ku rutugu," ni vuba cyane, kwaba nko kuzimyaguje. Ako kabwiye ngo "Urwara rwawe rw'ino ry'igikumwe rwagize rushinga amenyo ururume," ni akanya gatoya. Maze muri kumwe ngo nawe ibyo wabikora. Buriya umwana w'umukobwa w'imyaka 17 n'inga atereka amaso ukagira ngo ni amatara ya gikumi. Mbariza uwo mukecuru ngo ubu nawe wayatereka bikemera? Umwana w'umusore ari kuba aka si. Mvuye muri gym hariya, ariko mbarizwa mu muzengo. None kuri gutambuka imbavu zigakaka, nawe wajya muri gym ubu ngubu? Mbwira mwicaranye ngo hari igihe umuntu bumwirana. Korari, ariko mana koko, korari numva ari ngo yarenze ngo igihe uyu mubiru utarasubira aho wahoze, no mu gihe uyu mwuka utarawisubiza, Mana shoboza Mwami nzajye ngukorera. Arigama ngo igiti cy'umuruzi kitararama, umusatsi utaraba imvi, intwari zitarunama ngo ugendere hehe, abarinzi b'iyi nzu batarahindika n'imbaraga, imbaraga zitaragira ugutera tumva mwana iriya migiseri njye nyiteruza akaboko kamwe. Mana, numbwira mwicaranye ngo ntabwo bwari bwira. Iyo bwije no kwibyutsa aho uryamye ntibishoboka. Umwana w'umukobwa ntiwareba ku ibere rye, ariko iyo bwatangiye kumwirana yikorera igitebo agaheka umwana n'ibere riri hanze, akiberura kurishira mu nzu. Bwagize bute? Yewe data we, iyo butari bwira ntiwasohoka utarisiga amavuta, ntiwasohoka utarasokoza. We ndebera, ariko ntabwo uzi ko répétition yatangiye. Uretse we kumana batanyuzamo amazi. Ariko iyo bwakwiranye azaga kuri ntuza ipataro yo munsi iri kurebekana, isahani yibaga kugira ibikweto, amarase imwe ari umukara indi ari ubururu. Baticara hariya muze, hehe hehe, baticara hariya muze nawe hehe, ntumurenganye. Bwagize bute? Pawulo butaramwirana yaraserukaga n'ifarashi, abanyembaraga bakiruka. Akavuga ati: "Uyu munsi abo ndabona bari gusenga, ndaje mbereke." Akiri Sawuli akagenda bamwesikotinze, ibintu bimeze neza. Ahageze abagabo bakiruka, abagore bakiruka, bamwe hagati abana bati: "Yaje, yaje." Bigeze aho igihe kiragera buramwirana. Yakoze ingendo butaramwirana. Yemwe mwabavuga butumwa mwe, yemwe ntitwirarira ngo turavuga butumwa. Okay, ni umuvuga butumwa international, ariko abantu bazi kwirarira arataha. Nubwo nagenda ntenzageza kuza Pawulo, buriya ntabwo bishoboka. Yagenze Afurika, agenda Aziya, agenda Uburayi, cokora Amerika yo ntiyayigezemo kuko ntiyari yakamenye ko iriho. Ariko yageze ku nyanja aravuga ngo: "Ngeze ku mpera z'isi." Bamwiranye atangira kwandika impapuro ati: "Yemwe ba kanaka, muri aho mumeze mute? Mukore gutya." Ubu iyo singishoboye kuhagera. Bwagize bute? Yaranyiranye. Bigeze aho aratangira kugeragera ati: "Yemwe reka ntange intasho." Atangira gutanga intasho, bati: "Ntabwo uzajya ikagamba." Ati: "Arike aho nari nyoboye muri 2017, twapanze igaburo kuri paruwasi." Noneho ubwo mwarimu arambwira ati: "Ariko umushumba ni karame," ati: "Hari abakecuru bacu kandi nibo batangije umurimo hano, ni babiri bamaze gusaza rwose, tubajyanira igaburo mu rugo, noneho wazananyurayo ukabasura." Turagenda tubajyanira igaburo mu rugo, kandi baraririraga hehe? Baraririraga hehe? Noneho umukecuru umwe arambwira ati: "Mushumba, wambabariye ukazanyura hano n'imodoka ukantwara ukangeza ku rusengero, nkongera nkareba abaririmbyi." Ndavuga nti: "Noneho muzabategure mbajyane bajye kurira igaburo ku rusengero ubutaha." Abakecuru nagezeyo nsanga babyutse saa 9 za nijoro ngo ntabanyuraho ngo ngasanga batageze, barabakarabya mbashyira mu modoka. Noneho umwe akambwira ngo: "Yenge ino modoka yawe nayo," ngo manzi yarapfuye, ngo aho yanyeganyegeye, ngo biregere ku rusengero ryawe naho turi gukata twageze. Ntabwo azi ko twageze ku rusengero zitiri kunyeganyega ikirahiri. Biramwicaranye ngo ntugakinishe igihe Imana iguhaye. Kora vuba vuba. Ugifite uburyo, kuko hari igihe bitazashoboka. Yaguhaye igihe hano muri iyi si kuzayikorera. Imana ihoraho nimurekera. Yico kiririmbo ni cyakera. Ibyo ni ibiririmbo bya zamani, ariko byatwibutsaga ko hari igihe bitazagira bite, bitazashoboka. Noneho ubwo ndababwira nti: "Rero ntabwo imodoka yapfuye, ahubwo nimuvemo ngo dusubire mu nzu." Ntirakada, ntabwo murasubira mu nzu, ahubwo twageze ku rusengero. Ngo yewe, ngiki ni icyanyu, ngo cyangwa ni icya komini? Ngo urusengero ngo ni ikizu cyane, kuko haheruka hakiri agasengero gatoya. Urwo twubatse runini rw'amatafari ahiye n'ibirahuri ntabwo yari aruzi. Ubwo aruzi ko ari ibiro bya hehe? Ngiki kizu cya komini niho watuzanye? Ntoya, hano ni ku rusengero. Ngo rwacuze, ngo cyangwa ni kwa padiri? Ntoya, ni iwacu. Undi mukecuru we yacecetse, ahubwo ari kurira, amarira yageze hehe? Tate, ubaye iki? Ngo mwana wa ngayinga, ibi byiza muhora murya, ngo buri cyumweru muba muri mu birori nk'ibi. Ubwo arabona korari imwe yaje yambaye icyatsi, indi yaje yambaye iki, indi yaje yambaye iki, abakenyeye. Ibyo ntabyo yaherukaga. Aheruka bajya kwigaburo bose, umwe yatiye inkweto, undi yambaye igitenge kidasa n'ikindi. Ngira mwicane ngo nibyo byabayeho, kandi tukayihimbaza. Umwe yaburaye, undi yagize gute, undi ugakibaza iyi niforume yikora ni bwoko kira. Cokora tutangiye kugerwaho, twashoneshaga popoline, tukamera nk'aba tukadodesha popoline, tugashyiraho umusaraba. Murabyibuka ibyo kudodesha amabaze nk'ariya ahenze n'aya makanzu meza ameze kuriya? Ntabwo bari babizi. Nuko uwo mukecuru arambaza ngo: "Ubwo buri ku cyumweru muba muri mu birori nk'ibi?" Ngayigusaza we, ngo cyakora Yesu, ngo ndagushimye ko ngiye gupfa ntongeye kubona ibyiza byo mu nzu yawe, ngo abasigaye bakomeje kubona ibyiza. Umukecuru baraterura, tujyana mu rusengero. Biriwe bararira, ntandi korari yararirimbaga bakarira, twashyiraho indirimbo mu gitabo bakarira, umwana yavuze ingoma ngiyi y'ibirenge bakarira. Biriwe bararira, ndongera ndabatwara, mbasubiza mu rugo. Nyuma y'icyumweru kimwe umwe yahise ataha, undi nawe yatashe mu minsi ishize. Ngiro mwicaranye ngo hari igihe ibi byiza byo guterana wizanye uzajya urabibarirwa. Iyo mbona abantu badashaka kuza muri niba turi, ntabwo urajya muri niba se uri munsi wowe wajyayo, ntabwo uzasana ikagamba mukajya ibyumba. Ariko se mwabonye nta handi ho guserukira? Buriya iyo mujya Gisenyi, mukajya za Musanze hanyuma, cyangwa mukajya za Huye, Kagambi yo. Ego Yesu we, hari igihe uzifuza naho wapingaga ntibishoboke. Mwicaranye ngo Imana ikiguhaye uburyo yikorere. Abateguye intego y'iki giterane, Imana ibaha umugisha. Abantu bakagombye kwibuka ko ntabwo uzahora uri umusore, ntabwo uzahora uretereka ngo byemere, ntabwo uzahora wigenza. Hari igihe kizagera bagukenyeze. Pawulo igihe cyarageze yandika intashyo ati: "Muntahirize ntuza, nawe twarasenganaga, muntahirize ntuza." Aba mu gitondo ni bande? Ba Abeli. Haleluya! Inde? Abeli watangiranye n'iremwa ryayo, wavutse ku mugabo Imana yaremye ibumbabumbye mu mukungugu, n'umugore wayo yarikuye hehe? Mu rubavu. Uwo Abeli haba umukozi wayo, arayikorera byemewe, ntiyayisondeka, ntiyayihangika, ntiyareka no kubizira, arataha. Uwo ni umukozi wa sangahe? Saa 1. Abakozi ba saa 2 ba Aburahamu, irabwira ngo: "Va muri Uri y'Abakarudaya, mu bigirwamana bya so, te ujya mu gihugu nzakwereka. Nuhagera nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha. Uzakwifuriza umugisha nzawumuha, n'uzakuvuma nzagirana." Uwo ni umukozi wa saa 2 n'igice mu saa 3. Abakozi ba saa 3 barimo ba Enoki wagendanye n'Imana imyaka magana angahe? Enoki yagendanye n'Imana imyaka magana angahe? Abarokorera, hareruya! Oya, kamvuga ibiri kubasetsa. Haleluya! Si ibyo ngibyo, dusigaye turikundira za rojyorojyo, kandi rojyorojyo ntiwayirya ngo ujye guhinga. Ubu wararira isupu y'inyanya, bakaguha isuku, ukajya mu murima ukageza saa 4. Izi za rojyorojyo abantu bari kwiba, nyeganyega, uvuga ngo haleluya, mwareka mukamenya ko turi abakozi basangaye, mwareka mukamenya ko bugiye kwira. Noneho rero umukozi wa saa 3 witwa Enoki yagendanye n'Imana imyaka 300, adaheheta, adasambana, adaca umugore w'inyuma, adaca umugabo w'inyuma, ari umukirisitu udacunga pasiteri. Yagize ngo pasiteri arambonye, atinya Imana nk'ushaka kuzabana nayo, agendana nayo imyaka 300. Imana imutangira ubuhamya, iravuga iti: "Uzi ko babona wambaye ikanzu, babona wambaye ibaze, babona wambaye inifomo, bakagira ngo uri umukirisitu." Naho niho kibazo korari ifite di. Ashimwa n'Imana ubwayo, imutangira ubuhamya, imwimurira hehe? Mu ijuru. Tuzabona batubanjirije iyo, tuzabona. Bitwaye bimeze nk'iyeditinze, bitwaye bimeze nk'iyeditinze. Iki? Video. Iyo. Nyine Iyo. Bitwa ibigaragara nk'iyeditinze. Komana Data wa twese, bakuru bakundwa, abantu bizera mu ijuru, tuzabonana nabiyo iyo. Uzi ko iyi mu twaririmbaga duteretse amaso buriya? Data twese bakuru, ayayay, ariko tuvuga ko tuzabona bagize bate? Benshi warabacuye, baratashye, bararuhutse, badutegereje, akabuza tuzabonana nabo mu birori byo mu ijuru. Abakozi ba saa 4 harimo ba Yobu: "Uruhu rwanjye nirumara kubora n'amaso yanjye atakibona, nzongera ndeba Imana yanjye mfite umubiri, amaso yanjye azayireba. Iyo nibutse ibyo, ntitaye ku binkubita, umutima wanjye umarwa n'urukundo." Abakozi ba saa 4 ba Yobu. Hari abakozi di, ariko mana, hari abakozi ba Samweri bayumvise n'amatwi kama ngo: "Samweri, Samweri!" Ati: "Eri, niwo umpamagaye?" Ati: "Ntabwo ari njye waguhamagaye, si njye wagutumiye mu giterane, ahubwo ishaka kukugira neza niyo yakubwiye ngo ngwino uterane, wumve icyo mvugana na ba Samweri." Barayumvise, akaza ati: "Papa, niwo umpamagaye?" Umwana nako akana kavuze ngo: "Papa, niwo umpamagaye?" Igisaza kiti: "Njye narazezengeye." Urumva, njye nsigaye nikubitira umunini. Hari ibinyobwa byaje bya ngufu na byahe, hari abarokore batinyutse ngo bashaka karukore aho gushaka ubugingo bubashigikira ngo bazagire iherezo ryiza. Bashatse gusa n'isi, kandi isi yarabanze kera. Mbwira muri kumwe ngo: "Twebwe isi ntiyatwemera." Ntabwo ubu wowe wakwigira indaya ngo umare kabiri, ntabwo wakwigira igisambo, barara bagufashe kandi bakavuga ati: "Ni ikirokore gisengera ikagamba." Ubu ugiye mu isoko n'umunzani, baravuga bati: "Muroko, zana uwawe, zana uwawe." Se nguyu, basanga igishinge baragihegetse, bati: "Dore." Kandi kirantonaga. Uragira se ngo twebwe hanze twahashobora? Iyo ifi ivuye mu mazi ihita igira ite? Ihita ipfa. Niyo mpamvu upima ngo urasambana, bagahita bagutera inda. Ni ukuri narabikinishaga, sinari nzi ko byahita biba. Umuririmbyi wa korali Jehova Ire Nkunda iravuga ngo: "Niba uri muri Yesu neza, gumamo. Mwene data, uri muri Yesu neza, gumamo. Ye ye ye, gumamo, murekeraho, gumamo." Za saa 5 sindabavamo, kambareke, ndi kumva biri kunaniza. Abakozi ba saa 5, dufite abakozi barimo ba Dawidi. Haleluya! Ba Dawidi batinye kwica abanzi babo, baravuga ngo: "Ya, ntabwo turaramburira ukuboko k'Uwiteka yimikishije amavuta." Iyo uri guhangara, njye mwarimu niyongera kumbwira nzamubwira rimwe. Urumva, pasiteri azibeshe mbimwereke, perezida korali aziyenyibeshe nzamutera ikofe. Nawe uraramburira ukuboko k'utakagombye kuramburiraho ukuboko, ahubwo uzahura n'ingorane. Abakozi ba saa 5 barimo ba Dawidi. Saa 6 tuhabona abakozi bitwa ba Yesaya, bavuze ngo: "Duhawe umwana w'umuhungu, haleluya, azitwa igitangaza, Imana ikomeye." Abasore n'abakobwa bazajya bararirimba iryo zina bo bonyine, abakecuru n'abasaza bazavuga ngo: "Uwiteka niwe, Uwiteka gusa niwe Mana." Ubutware bwe buzaba hehe? Ku bitugu. Niwe uzima ingoma ya sekuruza Dawidi. Uwo niwe uzaragira amahanga ayaragije inkoni y'icyuma. Ubutware bwe buzahoraho. Mbwira muri kumwe ngo: "Yesu utwiceje ahazahoraho." Gerardine aravuga ngo: "Ni ukuri, ni ukuri, ntabwo ujya ugira manda ngo bagutu, ahubwo uri Uwiteka ryose." Abakozi ba saa 7 ni ba Yeremiya. Hanyuma aba saa 8 harimo bari abahanuzi batoya bande? Na ba Daniyeli na Ezekiyeli na bande baramanuka. Umukozi wa saa 10 ni uwitwa Maraki. Dore azaza afite gukiza mu mababa ye abakiranutsi. Izuba ryo gukiranuka rizagera rite? Rizabarasira rifite gukiza mu mababa ya. Uzi ko hagati y'isezerano rishya n'irya kera harimo urupapuro rw'umweru ruvuga imyaka 400 Imana yamaze icecetse? Rero mwicaranye ngo: "Bya bintu bimaze igihe, bimaze igihe." Yesu imyaka 400 yamaze icecetse. Hanyuma rero saa 11 umwami aba arahingutse. Nawe yavuze ngo bugwiza bute? Bugorobye. Ni nabwo yavuze ngo: "Nkwiriye gukora umurimo wa Data hakiri kare butari," kuko ni igihe umuntu atakibasha kubona. Noneho rero bugorobye barahingutse, umwami wacu araza. Rero ni ukuvuga ngo rero twebwe turi abakozi ba saa 10, turi abakozi ba nimugoroba. Yaravuze ngo bugiye kwira. Amen. Rero turi aha ngaha bugorobye, aravuga ati rero iyo bugorobye abantu baba bari kwitegura kugira ute? Iyo abantu baba bari kwitegura gutaha mu rugo. Iyo bugorobye uwari uri gutaha aravuga ati: "Amanga ko bwije reka ntahe." Utu twana ariko ngo akandi iwabo, akandi iwabo, katagira iwabo kagira ute? Kajya kugira kubona kane karekeze ngo: "Ndagiye." Nibwira buri wese araje hehe? Iwabo. Noneho rero ni umuririmbyi yaririmbye ngo: "Hariya hakurya, hariya hakurya hari ibyiringiro, hakurya y'uruzi nta rupfu rubayo, hariya hakurya ni umurwa w'abera, hariya hakurya tuzaharuhukira." Ubundi hari ibindi biririmbo twaririmbaga ba kera, ntabwo ari nk'iza bubu muririmba neza cyane. Keke. Hirya y'izuba, hirya y'izuba, nta nubwo rythme zacu zagoranaga. Hariya ni iwacu, hirya y'izuba ni iwacu. Namwe muraririmba hemburo, oh. Mana, muririmba neza mana. Ahamana ti oh, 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 siyabo siyabera. Mwana, mufite amajwi umwuka byaro. Uzi ko mumeze nk'aba bana baragiraga ati nagira ngo natwe twaririmbaga ibi bya biririmbo bivuga ngo: "Hirya y'izuba, hirya y'izuba." Hariya ni iwacu, hirya y'izuba ni iwacu. Ariko nengwa bugorobye arabwira ngo uwo umugabo nagira inama yareka tukambuka tukajya hano ni mu icumbi. Mushumba, mwatwakiye neza, mwakoze neza, abadiyakoni mwagize neza. Ariko rero none se nubwo mwaduhaye byose, mukaduha imigati, mukaduha ibyayi, mukaduha ibiki, mukatwakira, mukatwicaza mu byicaro byiza, none turarara ino? Turarara ino? Ni ukuri kw'Imana, mu mwanya ndanajya kwa Mamadoro, kuko n'umuririmbyi w'isi yararimbye ngo ino mu iyi si turi abagenzi. Urumva umwana ukuntu kandi ayiririmba neza. Hajya ni imparani, ino mu iyi si turi abagenzi. Ngira mwicaranye ngo waririmbye ko mwese ari abagenzi. Ubu yamaze kugera aho agomba kujya. Rero bugorobye arababwira ngo ntabwo turaba kurangazwa n'ibirangaje abandi, ahubwo iyo bwije buri wese akora neza ngo atahe, buri wese agenda neza kugira ngo agire ate? Atahe. Kandi iyo ugeze mu rugo niho ubona aho uraruhukira, iyo ugeze mu rugo niho ubona ibyo urarya, iyo ugeze mu rugo niho usinzira bikemera. Mbere mwicaranye, igihe umuntu ari mwiza wafashe igihe mu ntambara, si ubundi ibibazo ufite byatuma usinzira? Ngo ni ngibyo, ngo uzihembe banyohereje ejo bundi, ngo ryafatiye hano rirazamuka, ngo numva rifatiye hano mu kibuno hagati. Ubundi aho ushaka kuba harakoroheye. Umuntu araza ku rugo rwati buzangarura. Burya abatuye mu mujyi mutuye neza rata. Ni hari i Kigali hari abarozi babyina ku nzu zanyu ze. Cyakora namwe baboherereza iby'abahatari, wajya kubyo aho ucururiza wahagera ukumva ibintu biri kugukanga ngo we. Naho twebwe rero hano baracyakora ibiri naturel. Urumva araza ukumva kuntu bati buzangarura, ariko umuntu uri kuza kurara arabyina aha ko nta bukwe bwahabaye, ari mu biti. Nari kukwibutsa ati uzi ko asanga uri maso yawe uterera utuntu ku rugo, ati hejuru y'inzu ugahita unyura ugasinziza wasamye, n'imbeba yaje mu kanwa ntuyikuremo, hari ibintu akoze. Ubu ni abantu bari kwihambira, haraboroheye. Hanyuma twasengeye umumama mu minsi yashize, baragiye baramuroga. Umudamu aramuroga amuhoye ngo abenze umuhungu we. Aramuroga, umudamu agatwita, akajya muri échographie bakamubwira igitsina cy'umwana, ku munsi wo kubyara bakamuha rendez-vous, akajya kwa muganga akuruye igikapu nk'uko abandi bagenda. Yagerayo bati rwose uri muri kabiri, ugeze hehe? Ba muganga mubizi neza. Bajya kugira ngo baritegura, umwana akaba arasuze ngo mu bitaro bose bakiruka. Agasura abarwaza bakiruka, n'abarwayi nabo bakagira ngo ba muganga bati birarangiye. Umusuzimanda ariwe wari uri umwana, akongera agakurura igikapu agasubira hehe? Ubwa kabiri arongera aratwiza, agiye kubyara bagize ate? Ubwa gatatu aratwita, agiye kubyara nanone bigenda bite? Yamusurishije inshuro 8. Hari abahanga, uretse ko atari abahanga nka Mesiya, ariko hari n'abahanga mu by'ibi bintu. Aha hantu turi, aha ntihakwiriye guturwa, dukwiriye kwimuka tukajya iwacu mu ijuru. Ni nacyo umwami yaduhamagariye, yaravuze ngo ngiye kubategurira ahandi, ngaho ndi namwe mu rugo rwa data hariyo amazu atabamwo abapfakazi, atabamwo imfubyi, harimwo amazu batarogeramwo abantu bayarimo, harimwo amazu batakoherezamwo amahembe ngo yinjire, harimwo amazu batakugambanira ngo bishoboke, cyangwa bakwirukanishe ku kazi byemeye. Ayo mazu abayarimo baba amahoro, batikanga ikibi. Ariko nanjye nubatse mpande zose urahari Mana. Nyine izi nzu ngizi ngo zitwa mpande zose urahari Mana, ariko urebye abari kuziriramo. Ushobora kwaka umuntu lifuti mu modoka nk'iriya ya fumé, yazamuye ibirahure, wamubwira uti wantwaye, ukabona azamuye ibirahure, ugahita, ariko n'umugore aribona nawe ari kugenda areba, aravuga ati: "Umuntu utwaye iyi modoka yarava ihenze nk'iyi ndimo kugenda ndayiririramo, uriya muturage aragira ngo mbaye iki kweri?" Akazamura ibirahure ko mwima lifuti atariwe. Ntukagira ngo ni ukukwima lifuti, ahubwo ibibazo afite muri iriya modoka biruta ibyawe uri kugenda n'amaguru. Uriya muntu uri kurira na miliyari arutwa n'uri kurira yabuze ayakoteza ikibini. Murabyumva? Uzi umuntu uri kurira yambaye amarinete, bo bazi no kurira ruba yambaye, kuko ntabwo umuntu uri kurira na marinete yarira nk'utayambaye. Uri kurira amarinete nyine gerageza kurira gisirimu nk'umuntu wambaye iki. Uzi kurira uri i Burayi birutwa nuko wasubira iwanyu mu cyaro, aho uraca umushogoro ukawurya ntibagire. Ariko kurira uri i Burayi, nzi ngo nitugera ku mugabane w'Uburayi nzishima. Wishima, nta handi amahoro abonerwa uretse muri Kirisito Yesu. Ni kenshi twifuje umunezero ntibyemera, twifuje ibyishimo byuzuye ntibyemera. Kandi uri kubiririmba ni dogiteri, afite licence, afite akazi keza, yurira indege akajya mu Bushinwa akazana ibintu, nubwo wareba ukagira ngo ntari ibintu. Ataha heza, afite imodoka ye n'umugabo afitiye abana, afite imodoka ibajyana ku ishuri. Ni kenshi twifuje umunezero ntibyemera. Kandi wewe n'umugabo wawe muri gupfa igare ngo yarigurishije atakubwiye. Twifuje ibyishimo byuzuye ntibyemera, twashakiye mu mafaranga, dushakira mu mashuri twize, hari n'abageze mu miryango. Tukugezeho Yesu tubona bireme. Ngiro mwijanye ngo ibyo wibwira bizanga, ariko muri Yesu bigira bite? Biremera. Muri Yesu biremera, biremera. Muri Yesu biremera. Bigeza bite? Biremera. Muri Yesu biremera. Muri kunyasha kandi amasaha nsigaje iminota 4. Noneho rero uwo mukobwa, umugabo we yari ni umusirikare. Umusirikare abona biramucanze, aravuga ati: "Se koko umugore azahora arasura, nzitwa papa ntuze cyane." Buriya rero abasirikare bazi ubwenge cyane. Abaragiye abiganirije afande we, atafande rwose dore ikibazo madamu afite, kandi ubimukora ndamuzi, wangira nama ki? Afande ati: "Mwana we, ikibazo cyawe kirakomeye, ariko humura, Imana irahari." Kuko umufande yabwiye icyo kibazo cye arakijijwe, narakijijwe. Noneho umuhungu azinduka wa mukecuru waroze umugore we, araza atumva: "Rero njye ndi umusirikare, ndakwica nawe wanyiciye umugore." Abafasha kumpa, aramusharatura ku kaboko, ati umukecuru ati: "Manza bya bindi bikomeye." Umukecuru abonye umusirikare yakaze, undi ati: "Nge ndava hano nkwishe, ngiyi imbunda kwanza, dore n'icuma." Ubwo amukata ku kaboko: "Njyewe uramvurira umugore cyangwa nkwice nk'uko nawe wamwishe?" Umukecuru abonye ibintu ntibikiri imikino, ati: "Ndamuvura." Abazanye ibyo yakoze, abihereza wa mwana. Arangije wa mwana agiye wa mukecuru, baratabaje ati: "Umusirikare aranyishe, murantabare!" Ati: "Murantabare, umusirikare aranyishe we!" Ubwo abaturage barahurura, bafashe iki? Wa muhungu. Bamufashe, umuhungu ati: "Nta kibazo, njye rwose ntabwo nahohotera umuturage." Bati: "None ninde umusharatuye hano?" Sa no kumusharatura no kumusurishiriza umugore. Umusirikare ati: "Rwose ashobora kuba yikanze akagwa nko ku kintu kikamukata, ariko njye ibyo na rwose nari nje kumusura." Abaturage bati: "Tukujyane mu kigo ujya gusobanura impamvu waza guteza umutekano muke mu baturage." Abaturage bacu rero nabo bahawe umutekano, nabo banararenze, baraherekeza rero ngo baherekeje umusirikare n'uwo mukecuru, bageze mu kigo. Afande ati: "Bite, mukecuru?" Ati: "Reba aha hantu nahangase, niba ari urwembe ngatishije, niba ari iki, mumubaze impamvu yaza guhohotera abasivili." Afande ati: "Ariko se mukecuru, ahubwo umudamu w'uyu mugabo ni wowe wamusurishije nk'uko batubwiye?" Ngo ngwiki? Afande ati: "Ahubwo ryama hasi nanjye ngwirasire, kuko nawe abantu 8 b'u Rwanda wishe ngo bagukase ku kaboko, mwebwe mwamuherekeje mwese, uyu mukecuru tugiye kumurasa." Umukecuru ati: "Aho kugira ngo ndase nabitanga byose, sinzongera. Ngaho tubwira uko wabikoraga." Ati: "Umugore we yabenze umuhungu wanjye. Amaze kubenga umuhungu wanjye, ndavuga ngo ahazajya ntazabyara. Ubwo maze kurya abana be abahungu batanu n'abakobwa batatu. Ku munsi wo kuvuka nabaryaga mu gitondo ngashyiramo umwuka, akarya umwana agashira umwuka hehe?" Ngiro mwicaranye ngo kandi abo duturanye nabo, za nzu nziza turi kuzubaka iruhande rwabo, ka kazi keza tuzindukiramo turi kukajyamo tugataha iruhande rwabo, ba bana beza tubyaye bari gutaha iruhande rwabo, ba bagore beza turi gushaka bari gutaha iruhande rwabo. Ubundi wamuzanye ngo ni mwiza se, bazatuma abyara? Ngo ariko ngo Imana impaye umusore, ngo ari gutambuka bose ngo bakamira amazi, ngo iki? Hari abashoboye kukumirisha amazi, bazayakumirisha. Ariko icyo nkundira Yesu, muri we biremera, atubambira amahema, akaturindira aho tutakagize ute, tutakabaye. Kandi ikiruta icyo ni uko ari kudutegura aho tutazajya turahura n'ibyo. Nuko rero uwo mukecuru aba aravuze ati: "Rwose nari namuhaye bimwe, ariko kugira ngo mundase n'ibindi nari nsigaranye ngibi." Kandi n'ubundi umudamu we atwise umuhungu, afite umuhungu mu nda, azamubyara neza. Afande: "Turabinyandikira ubisinye." Ngwi arasinye. Uwo mufande turamukunda, n'amarozi hariya iwacu yari yamaze abantu. Imirenge itatu yose arayigota, arayizana, atugotera mu isoko. Aravuga ati: "Rero ntimubabazwe n'uko nabazindukiye mwese tukabazana mu gitondo. Mufite ikibazo, dore hari gupfa abantu batanu, batandatu buri munsi kubera amarozi. None nimwihangane, buri wese atore umurozi azi, tubareke mutahe." Abantu bose bahita ngwingo turabatora. Uzi ko twakoze amatora, umusaza wabaye uwa mbere akagira amajwi 2600, umukecuru wamukurikiye akagira 1800. Ahita avuga, tumva rero, abagize amanota 5, 10, abo ngabo nta muntu batangira ubusa. Hari n'igihe bareba uri kuranga semajire bati: "Uriya asa n'umurozi," kandi utari. Urumva, abo ngabo mubihorere. Ariko wagize amajwi 500 wapfa kumukenguruka? Bati: "Mwebwe nimutaduha mwese ngiye kubarasa, nimwe mwica abantu hano batoya, ntabwo turongera kugira cokora nitwe." Bati: "Ngo muzane uburozi mwarugesha." Bazanye indobe esheshatu z'uburozi. Ahita atoresha komite, aravuga ati: "Wa musaza ubaye perezida w'abarozi, uyu mugore ni perezidante na komite yanyu. Umuntu uzongera kurwara uburozi hano nimwe tuzarasa, kandi munyure muwo mwaroze mwe bose mubakize." Abari barwaye uburozi bose bahise bakira. Ubu iyo hagize urwara, uwo musaza perezida naracyariho, nubwo uhita bajya bati: "Perezida, hari umuntu urwaye," batari bajya kubwira fande wagenda anyuraga mu bantu bati: "Niba hari uwari wagize nk'ukakanikamo wacu, nta muntu." Urumva rero ni umuhanga mu byo kumenya bika igihe. Uwo mufande wacu, Imana mukomereza amaboko. Aravuga ati: "Rwose uyu mudamu niyongera gusura, azava kwa muganga gusura, nawe turakurasa." Ubwo se ntabyaye kane? Ntabyaye kane? Akana ke k'imfura kitwa Cedric, k'agasore keza, ariko Mana nako bari kukarya. Mbwira mwicaranye ngo duturanye n'abantu barya abandi, duturanye n'umuntu wakubuza kubyara warashatse, duturanye n'umuntu wakubuza kugera mu kwawe warahiguriye, wagera muti ngeragamo kigashinga muno, gati kuri kugenda nk'ugiye gutera penalite. Naho aho dutuye niho intebe y'ubwami bwa shitani igira ite? Ikore. Uwacu ati: "Rero Ndashaka ko mwimuka mukajya hakurya. Anyway, dusoza rero, Yesu arabwira ati: "Rero mureke abera abarokore, haleluya, mureke rero twigire mu bwato twambuke." Umuririmbyi wa korali, ndumva ari Hoziyana, yaririmbye ngo iyi si imeze nk'inyanja, ibigeragezo n'umuraba mu nyanja, itorero ni nk'ubwato buri mu nyanja, abakijijwe n'abashaka kwambuka. Ngo burya abakijijwe bashaka kwambuka, abakijijwe bashaka kwambuka, abakijijwe bashaka kuzabona Yesu. Ntabwo abakijijwe bashaka kujya feeling muri ibi bintu. Ebana, muri korali baririmba bikadunda wana, ebana, uzi umuziki bari kumanuka. Oya, ntabwo ari ibyo, ntabwo tuzanwa no kumanuka, ahubwo abakijijwe bashaka kugira ute? Harimo abantu beza bajya bantu iyi si yemwe mubona, iyi si mubona twicamo tujya mu ijuru, kubera ubupfakazi benshi cyane bararohamye, ariko jyeweho ndashaka kwiyamukira. Tuza nubwo uteye ubwoba, dushaka kwiyambukira. Akaza rwose ese yemwe mubona, kandi kuko aba yururutse indege. Ese mubona tuyicamo tujya mu ijuru, kubera ubutunzi benshi cyane bararohamye, ariko jyeweho ndashaka kwiyambukira. Kuko ibigabo byinshi Yesu yarabitabaye, bisanga umugore umwe atahagije. Hari abagore Yesu yatabaye basanga barasatse abagabo bataresha. Ariko uzi kugira ngo Yesu akugirire neza, nujya kureba usange uwo mwashakanye ntimungana, kandi waramubwiye: "Dore umwana ukeye, dore umwana." None imaze kubatabara, "Ntabwo ngana nawe, mon cher ami, savuga ibyo ushaka mbiguha." Ariko rero ubutunzi benshi cyane bararohamye, ariko twebweho dushaka kwiyambukira. Tuza bageraho ngo hakurya, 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 hakurya y'inyanja iyo, ntabwo tuzongera, ntabwo tuzongera kubabara, ntabwo tuzongera no kurogwa, ntabwo tuzongera kubesherwa, ntabwo tuzongera kubabara. Nihaye kureba muri telefone mu gitondo, ahubwo umutima wari unsimbutse, waje ubushita bw'inkende. Waje ubushita bw'inkende. None nk'inzobe yarwaye ubwo bushita yazite, igikara kimeze nkanjye cyarwaye ubwo bushita cyamera giti? Rero muri kumwe ngo Imana iturinde. Noneho rero ngo bugorobye, ngo ajya mu bwato yahozemo. Ubundi isi, abize geography bavuga ko isi ni umubumbe wa gatatu mu mibumbe icyenda igaragiye izuba. Rero isi niyo yonyine Yesu yajemo, ariko wasiwe nubwo rwose ugize ni nawe umunyamahirwe. Urakaza neza mu isi yacu, mu isi yacu, urakaza neza mwana w'Imana. Uyu mubumbe wacu witeguye kukwakira, twe n'abasogokuru n'abasogokuruza. Ntabwo kuri Jupiteri Yesu yagiye kubayo, reka da, yaje mu isi. Ahubwo abo mu isi ntibagira bate? Kandi isi niyo yonyine yagize amahirwe yo kwakira umucunguzi. Ngo asubira mu bwato yagize ate? Yahozemo. Rero isi ni yayihozemo, kandi ni nawe wayiremye. Ngo bamusubiza mu bwato yahozemo, bagezemo nuko hasigaye ngo aratambuka ajya kwiryamira hehe? Imbere ibwerekeza. Aryama hehe? Ibwerekeza. Iyo imiyaga igira ite? Ituruka. Ngira mwicaranye ngo Yesu aryamye iyo ibibazo bituruka ibigera. Niko umuririmbyi wa korali Betelehemu yaririmbye ngo ibigeragezo nubwo byaba byinshi bite, byose bibasha kunyura ku munzani we, ibyo ashimye ko bimbaho. Bikangeraho muri byose, akanyigisha kumushimira. Urumva bitanyura aho ari ngo yari aryamye hehe? Umugabo yarampamagaye ati: "Pasite, ndi Karama." Ati: "Ndapfuye." "Nupfuye ute?" Ati: "Ikintu kiranguruse, njyamye hamwe na madamu." Ati ngo mu mirambizo madamu ngo nkiriya kandi twumva karabiye kaguye iriya. Ati: "Cokora njye nita ko mvunitse." Ati: "Na madamu numvise ari kuniha." Ati: "Ariko n'akana nakomanze ari akaboko kavunitse." Ati: "Icyo kintu kidukubise ntaco mwumvise?" Niwe se kuri iwawe cyagukubita tukacyumva kuko? Ati: "Kirashije cyane." Ati: "Kirashije cyane." Ati mbese, ati namwe mushobora kuba mwacumvisha nuko mwari musinziye. Reka da! Ugira ngo ibibazo biri iwawe nabimenya? Ugira ngo ibiri iwanje wabimenya? Ugira ngo ubonye umuntu yambaye iniforume wamenya ko yaraye ararira? Agahinda k'inkoko kamenywa n'ingike yatoye. Uragira ngo uwakontu uri kwantona yamenya ko ibintu bikunigaga nijoro? Uwakubona wakenyeye yagira ngo waranesheje, ariko mani, Imana ikurengera. Umuntu w'umugabo wo kurara urarira no madamu, ariko uri kubika inkuru, uri kubika ngo nanjye numvaga byizanye. Ati: "Ikintu kidukubise muracumvise?" Nti: "Ntacyo twumvise rwose." Nawe ko kigukubitiye aho, ugira ngo hano twacumva? Ati ndagenda turamusengera na madamu, ariko Imana iratubwira ngo ni inkuba bamwoherereje. Tukira kiragaruka kigira gite? Cyarakubise. Urumva mba negamiye ikibambasi, ntiwera turengere. Wa mugabo mbona yongeye yagaramye, urufuro rwazamutse. Ntiyewe, cya kintu cya hano kuko kirakaza. Madamu aranusha ngo dusenge vuba tuva. Ni abizera bazajya kuba muri iyi si, naho tuzakirira, nta hantu hotogerwa n'umubisha, ibi nta twabihungira, ntaho, ntaho mw'isi, ntaho ijuru ni iwabo wabizera. Ariko Mana, turamusengera. Tumaze kumusengera, cokora Imana ishimwe, ibidayimoni bihita bivugira mu gahinja ke k'umwaka n'amezi 2 ngo uretse imbaraga z'iyo wubashe, ntabwo twaje turi abo kugusiga wowe n'umudamu n'umwana, ariko kuko dusanze ufite izindi mbaraga z'Imana wubashe, turagiye. Rero mwicaranye ngo hari imbaraga zirengera abera, hari imbaraga zidukoreramo, hari imbaraga zitubashisha, hari imbaraga zidukoreramo, hari imbaraga zitubashisha zituruka mu masengesho. Amasengesho ahindura ibyanze guhinduka, amasengesho arema ibitariho bikabaho, amasengesho akuburaho imisozi tukagenda twenye. Ariko Mana, muri kunyosha kandi nabatindiye, ndi kubibona. Ariko reka dusenge, reka dusenge. Ariko Mana, uri mwiza. Noneho rero ngo cyazanye imbaraga, ngo cyari kinyishabuze gato. Ndabwira ni iki kintu rero cyaje kugukubita, ariko cyaje kinyuraho Yesu ari, akivanamo imbaraga zica, agisigamo imbaraga ziguterura. Niyo mpamvu cyagukubiseho n'umugore nta mwana, ntimugire icyo muba. Cyanyuze aho Yesu ari, arabanza aragishubugura. Ntabwo nzabaha imitwaro iruta imbaraga mugize mute. Data wa twese mwiza azi nuko nguma ngo nari impumbye, ngo haburaho gatoya, igihombo cyaraje kinyuraho Yesu, arakibwira ati namubwiye ko atazamwarira aho akorera. Urumva niyo mpamvu nukuri, urumva byageze aho mvuga ngo Yesu, abantu bagiye kunseka, nukuri nagarukiye kuri feri, nuko byari byanyuze aho Yesu ari. Hari abo byahombeje, barimuka n'amaseta barayagurisha, ngo barandoze, ngo ndaburwara we, ngo ndaburwara, nkajya ngurura, ngo ngo no mu mugongo haragajutse, ngo kuri ngo ariko ubu narakize. Burya bwanyuze aho Yesu ari, abukuramo ubwica, agusigiramo uburwaza, none na n'uyu mwanya uriho. Haleluya! Byose bibasha kunyura ku munzane we, akabanza akareba ngo none ngo ngenda mpengera guca, ngo si wowe wabikoze, nose bari bashaka kuhengera cyangwa bari bashaka kupfa. Byose binyuraho Yesu agize ate? Aryamye ibwerekeza, ngo ahageze arasinzira. Urumva, amaze gusinzira noneho rero, ubundi kuba yarasinziye, yari umuntu 100%, akaba Imana 100%. Yari yambaye umubiri usonza, yambaye umubiri usinzira, unanirwa. Ariko nanone Yesu hari ibyamusinziza. None niba warakundaga igiterane nk'iki ntukijyemo, byo ntibyamusinziza. Yaravuze ngo abanshakana umwete bazagira bate? Niba warakundaga gutanga icya cumi n'amaturo, ukaba utagikunda gutura no kugira kwizera kutagira imirongo, uzi ko kuba gupfuye we? Rero nibyo byasinziza Yesu. Yaravuze ngo abanshakana umwete bazagira bate? Umwana arantumye, araririmba, araririmba, avuga Yesu nabona. Ariko Mana, ubu rero mwana, nubwo wahoze uramuvuga wewe, hari abana nabo baremwe ni na beda kandi nawumvise ngo ubwo bari ngo mwana ngumva ngo twari twawucanze kabisa. None wakinira Imana nka Dawidi, undi akajya kuyitukira hari kumugwagwa, ikazabatabarira hamwe. Abanshakana umwete bazagira bate? Yesu rero ngo arasinzira, ariko reka anasinzire, hari minerval y'umwana yari iri kumuraza ishinge. Hari uwari waramuterese akamwanga ngo bimuze gusinzira. Hari urubyaro yari yarabuze we ku musaraba yarangije, reka asinzire. Hari uwamuroga ngo byemere? Ahubwo yaravuze ngo mwe mube maso, mwe baroga bikemera mube mwe, bategera mu nzira bakagukubita umuhini mube mwe, bakoherereza amapusi akarari iwanyu ngo weru mube. Nawe yagize yararyamye, agira ate? Arasinzira. Reka unanirwe gusinzira, ntugize imyaka 32 uri iwanyu. Nyoko ariko mbema turi abagore babiri muri uru rugo, nasi ninjye bizishakira umugabo. None ubwo rero weho ube maso mu Kristo. 90 ngo twebwe ibyacu Yesu yadusabye kuba mube maso. Umva, nanirwa gusenga ngo ube maso, he umugore w'abandi bagabo bataramujyana. Umugore wanjye nguwo waramutwaye, bamutwariye hakurya y'ikagamba, ntibamutware ninjye wamubaga muri. Nutaba amaso umugabo wawe baramujyana. Nyamaze abagore, umugabo wanjye asigaye aragenda nkabona abagore bose bari kumureba, bari kumwisuhukishwa. Ahubwo nutaba amaso nutabera abana bawe maso, ba sugar daddy bameze nabi. Nutabera abana bawe maso, na ba sugar mommy bameze, ugasanga umudamu ari guhamagara akana k'akazana k'imyaka 15: "Bite baby?" "Mwe." "Bite chouchou?" "Honey." "Mwe." Rero muri kuri nk'iki gihe ni icyo kuba maso, ntari icyo gusinzira. Iki gihe ni icyo kuba maso, aho umubyeyi ahamagara umwana abyaye, aho umusaza ungana nanjye atereta umwana w'imyaka 17 abyaye. Mube aho umuntu ashobora kuza gusenga afite imbiga, ati hari imbiga umuntu yambaye, kandi nawe yarasengaga, abonye amasengesho atagikora, ampaka akantu nawe ngo nikagenderagaho. Aho umuntu ararambika Yesu akagenda akenyeye imbiga kandi akiririmba. Mube ngo nuko rero Yesu asinziriye, inyanja itangira kubatesha umutwe. Isi ntawe idatesha umutwe. Itesha umutwe abasore, itesha umutwe abashatse, igatesha umutwe abatarashaka, igatesha umutwe ababyaye. Kana kakatuma bere ndamwitaye, noneho numvuga aho bakwereke ubunganya uburenganzira bw'umwana. None. Inyanja itangira kubatesha iki? Ibatesheje umutwe. Buri wese nawe ariyagana, afata ikibasi ati: "Nanjye ndirwanaho." Noneho abantu bumva ko bashoboye isi. Ntabwo washobora isi. Isi irakomeye. Isi ni umwe mu banzi batatu bahiga ubugingo bwa buri. Ati: "Nge nzacuruza." Undi ati: "Nanjye narize." Undi ati: "Nanjye dufite imiryango." Undi ati: "Mfa kuba narabyaye." Undi ati: "Mfa kuba narashatse." Bafata ibibase byitwa kwibwira kw'imitima yabo. Nyange iti: "Hanyuma babyaye bimeze bite di?" Undi ati: "Nje maze kubyara abahungu babiri n'abakobwa batatu." Inyange iti: "Uwo ntuza yatangiye kunywa urumogi, none na murumuna we nawe yarwahutse." Undi ati: "Nge narashatse." Inyange iti: "None se ntuza bari kumuharika we bataramushatse ma?" Inyange bitangiye kugira iti kuba. Undi ati: "Ngewe baratwerekanye mu rusengero." Inyange iti: "Hanyuma se ntuza ntibamubenze yaravuye ku murenge di?" Undi ati: "Ngewe mfite umugabo." Inyange iti: "Hanyuma se uwa ntuza ntiyazanye uwa kabiri?" Noneho ubwo inyanja bitangiye kubagira ute? Inyanja barwana nayo, batuma mwana njya mpima ibiro 100 kabisa. Inyanja iti: "Napima 150 mbabuza umutekano." Inyanja iti: "Njye rero ndi n'inzobe." Inyanja iti: "Hanyuma se abarushe ni ibikara gusa?" Inyanja iti: "Njye se ko nashatse, twasezeranye no ku murenge?" Inyanja iti: "None hari umwana wagezeho ngo ubyare?" Inyanja bibatejeje iki? Yesu nawe ariryamiye. Amahirwe bari bafite ni uko yabatesheje umutwe bari kumwe n'uyifiteho ububasha. Yabatesheje umutwe bari kumwe n'Imana ifite ububasha kuki ku nyanja. Inyanja ati: "Njye ko ncuruzaga." Inyanja iti: "Hanyuma se abahombye babarushaga kurangura?" Inyanja iti: "Njye rero numva nazajya gucururiza i Buganda." Inyanja iti: "N'abageze muri Mozambique bashaka kugaruka." Inyanja iti: "Njye nzambika agamba nigire mu Mutara." Inyanja iti: "Uzabaze ntuzagiye mu Mutara yari kuririrayo." Inyanja igira ite? Bigeze aho babonye inyanja ibananiye. Undi ati: "Wajya kwaka crédit muri banki manza ariyo byakora." Inyanja iti: "Kwanduza bahatesheje yakoze iki?" Ati: "Wakorora ibigurube noneho manza byo bibyara vuba." Inyanja iti: "Byanduza ntibyapfuye byose." Agasanga ikibuti byiragarara, basanga nta na hato bahungira Yesu atabaciriye iki inzira. Ngo bigeze aho, icyo nabakundiye, nubwo imiraba yabatesheje umutwe, bagumye mu bwato. Ibigeragezo nibikuza ujye uguma mu murwa. Umuririmbyi wa korali Jehova yari ndamukunda cyane: "Gumamo, gumamo, gumamo, nubwo warira, gumamo, gumamo, nibakuroga, gumamo, gumamo, bakubeshera, ugumemo, gumamo, muri Yesu niho, muri Yesu niho tuririramo, ariko ni nawe uduhoza amari, turahakomerekera, ariko ni nawe utwomora, turahasonzera, ariko arahindukira akatugaburira. Yewe data we, tuhaburira urubyaro, ariko ni nawe agaruka akaduha urubyaro, akaduhoza amari." Ariko ntabwo mwamukomera amashyi. Burya kuba muri we niyo ntsinzi. Kuba muri korali, kuba mu itorero niyo ntsinzi. Iyo wavuye muri we, hanze wahumira. Iyo ifi ivuye mu mazi ihita igira ite? Ipfa. Nubwo imiraba yabakubitiyemo, ariko bari hehe? Iyo bibesha bagasimbuka bari kugwa hehe? Bagakira. Mbese mwishange ngo ubundi uvuye muri ibi aho wasimbukira ni he? Ubundi uvuye mu gakiza aho wahungira wabonera amahoro ni he? Ntaho, ntaho mu isi, ntaho. Ngo nuko bibuka ko uwo baryamanye mu bwato afite iki? Ngo bamukubita igikofa cyitwa "N'uyu mwanya umuhamagaye yagutaba." Bamukwikira igikofa cyitwa "N'uyu mwanya ntituri kagamba Yesu. Hari ikindi cyatuzanye uretse kugira ngo utugirire neza?" Bamukubise igikofa, barakangutse, ati: "Eh, muhumure, ndi kumwe." Ngabara ntacyo ababajije kuko yari azi ibibariza. Biro mwicaranye ngo azi ikibazo cyawe, azi ibituriza. Ubwire buhoro, wikubwira ngo arabyuka atababajije, kuko azi ubukene bwawe, azi inshuro bakubenze. Cyangwa uri igisore cyiza gute, azi inshuro ubukwe bwawe bupfuye, wibwirwa urabimubwira. Azi ibyo bakuroze n'ibyo bakoherereza, ibihunyira n'imbeba zirariho, byose arabizi. Azi uburyo mutakiba mu cyumba mwaryamagamo, mwimuye icyumba kubera mugeze muri icyo cyumba bibaniga, nabwo arabizi. Wikwirirwa ubimubwira, arabizi. Ngo ahita ahaguruka, abwira inyanja ngo: "Nyanja we, ceceka utu." Inyanja ntabwo bambutse bakagera hakurya, inyanja yabatwaye iki? Nimuba muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka. Niba uri kumwe na Yesu, umubisha wawe ninde? Nubwo ufite ibibazo, ariko ibyo bibazo nahaguruka azabicecekesha bituze. Ibanga ni ukuguma muri we. Kadusenga Imana. Burije, buratwiranye, ariko Umwami wacu atubereye itara. Haleluya! Atubereye umucyo na nijoro. Abayisiraheli yababeraga inkingi y'igicu ku manywa, nijoro akababera inkingi y'umuriro. Yesu wacu niyo bwije amenya abe. Yesu wacu mu gicu cy'ikibunda amenya abe. Yewe, ntabwo byari bigucanze. Haguruka twisengere, ubwire Yesu ngo: "Yesu, njye nari narashatse kumva nakora ibindi, ariko aho bigeze ndumva nshaka kugira ngo umbere imbaraga, umbere imbaraga, umbere umutabazi, umbere umurengezi. Nubwo bwije, bwe kunyirana nk'uzababara, ahubwo bwire nk'utegereje igitondo cyiza, bwire nk'umuntu uzabona ibihembo by'imirimo nakoze." Tugiye gusenga Imana, ariko by'umwihariko ushobora kuba ufite ikibazo, wewe utarakamenya Yesu, utarakamenya ko ari we uruhura, ukibwira ko gukubita umugore cyane aribyo bizarangiza ikibazo, ukibwira ko gutuka umugabo cyane bizarangiza ikibazo, ukibwira ko kujya kuraguza no kujya gucisha bizarangiza ikibazo. Yesu niwe urangiza ikibazo kikarangira pe. Yesu niwe umara ikibazo akagishyiraho iherezo. Wewe wumva byibura guhangana n'imiryango ukomokamo, ariko nawe wazashaka uburyo ugira bohereza ibyo bakoherereza. Ntabwo ari byo. Yesu niwe uhagarika imiyaga n'imiraba bigahunga, bikamwumvira. Wewe wakagombye gutambuka ukaza ukabwira Yesu ngo: "Nibwiraga ko ibisubizo bizava ahandi, ariko nsanze ari weho nzira n'ukuri n'ubugingo. Ndaje ngo ntabare, ndaje ngo ndengere. Ibyo kurara urarwana n'amapusi n'inzoka ziza zikaboneka rimwe ubundi zikabura, Yesu ajya abirangiza. Ngwino tugusengere upfukame, ngwino tugusengere wewe upfukame, ushyire amavi hasi. Yesu wadutabaye nawe agira ate? Agutabare." Uriya inkuba bamwoherereje, iyo aba adafite Yesu yari kuyicika. Ngwino nawe umanze umwakira, umubwire uti: "Njye nari narabivuyemo, numva na korali ntayigarukamo, numva n'itorero ntarizamo, numva nakwigira ahandi, ariko maze kwibuka ko batabawe nuko bagumwe mu bwato, nanjye ngarutse mu bwato kugira ngo inyanja y'ababi, inyanja y'abaruzi, inyanja y'abicanyi, inyanja y'abanyamoko n'abagizi ba nabi itazamira." Ngwino wowe tugusengere upfukamye. Nutaza turasengera abana. Amahirwe ni ukwakira Kirisito bigishoboka ko agira ate abo. Imana ishimwe. Ngwino turwaniriye, zarashobotse. Ubwo se amayere yose wakoresheje imbere y'umugabo yaguhaye amahoro? Amayere wakoresheje imbere y'abasore yaguhaye amahoro? Muze tubasenge, ubwire Yesu ngo: "Yesu, ufite ijambo ku by'imiryango inyoherereza, ufite ijambo ku by'abo tuvukana banyoherereza, ufite ijambo ku byanyiciye abana, ufite ijambo ku byanyiciye umugore, ufite ijambo ku byantwariye umugabo. Uzaba amaboko, uzarengera urugo rwawe. Ngwino tugusengere." Ureke kwihesha amahoro, nta mahoro ufite. Ngwino umanze umwakira, umubwire ngo: "Ndagushaka Mwami, ndagushaka, ni wowe uzahangana n'abarozi, ntagishoboye guhangana nabo. Nubwo nakwimuka, ntaho nagira ngo ntabarwe. Aho najya hose tutajyanye nahamwarira. Yesu, ndashaka kuza mu bwato bwawe ngo umbere umusare, umbere umutabazi." Ntabwo urumogi, ntabwo kanyanga byaguha amahoro. Ukinywa kanyanga, ukinywa urumogi, uretse kugira ngo uzapfe na. Ariko iyo wakiye Kirisito, aragukiza, akakubwira ngo: "Nanjye ndagutabaye, nanjye nguhaye amahoro." Iyo ntuzibeshe ukayikuramo, uzagaragara, uzataha kuri RIB. Ngwino wakire Yesu. Yesu n'ababyariye iwabo ajya abasubiza ubuzima, ajya abasubiza icyubahiro. Abanywaga itabi, abanywaga urumogi, abari baramaze kuzezengera iwabo, barabagize ibicibwa muri RIB, barabashize mu bihazi, Yesu ajya abahindurira izina, bakaba abarokore bashimwe. Ngwino tugusengera. Uzasubira kwiba ibitoki by'abantu, bazakurahira Mesiya. Ngwino tugusengere, ubwire Yesu ngo: "Yesu, nanjye sinshaka kuba iciro ry'imigani, ndashaka kugira ngo umbonye wese ahimbaze izina ryawe." Gutunganye. Ngwino ku isoko. Ngwino ku isoko ngari nziza. Ca bugufi wa mutini we byakubire iby'Umukiza wagutunganye. Yesu Mwami we. Yesu Mwami, ahimbazwe, izina rye ryogeje, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe. Ubwo ibirara bikuniga uzabishobora utari wakira Yesu? Biriya bikubyutsa nijoro ukagenda utazi iyo ugiye, uzahangana nabyo utari wakira Yesu? Biriya bigutimba mu nzira aho ugeze, uzabishobora utari wakira Yesu? Ibyo byakunaniye nibyo ashoboye, none kumusanga ngo agukize biramukunaniye. Tambuka uze tugusengere. Ubona nasa n'abana batoya buriya, iyo warushe se ugira ngo ubarirwe imyaka? Ngwino tugusengere, reka kwihesha amahoro. Ngo iwacu nibabimenya barampagarika mu itorero ry'iwacu. None bitumije utaruhirayo. Ngwino tugusengere. Nari naje kuba umushyitsi, niba ari ibi bagiye kunshyiramo ngo ngende numva bidashoboka. Ngwino tugusengere. Turashaka n'abavuye mu makorari, abavuye mu itorero mugasubira inyuma. Yesu arabashaka ngo abatabare, kuko inyanja nibazukukana muri aho izabamira. Umuririmbyi ati: "Gumamo." Wagiye hehe? Iyo wagiye ni hehe? Aho Imana yakubonaga niho uri? Tambuka uze tugusengere, ureke kwigira umunyamahanga, ureke kwigira ukomeye. Ukomeye ni Kirisito, niwe utanga amahoro, niwe utanga imbaraga. Tambuka tugusengere. Yanyogesheje amaraso ye, Yesu ahimbazwe. Imana ishimwe kuko imbaraga z'ibyo zose zituma Yesu ambamo neza, ntanganyuganya. Imana ishimwe kukwingiza imbaraga z'ibyaha zose zituma Yesu ambamo neza, ntanganyuganya. Yesu Mwami ahimbazwe. Iryo zina, Izina rye ryogejwe, yanyogesheje amaraso. Reka dusenge Imana, reka dusabe korali y'abashyitsi za mvune, kwa kundi mutasinziraga, kwa kundi mutaryamaga, kwari ukugira ngo Data abone imwe muzazimiye. Iyi si imwe rero ni nyinshi, kandi abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri. Umuhate wanyu si uw'ubusa ku mwana, ababibabarira bazasarura bishimye. Turasaba korali rero y'abashyitsi kuza, ndetse na korali za hano, muze mufatanye na bagenzi banyu. Dusabe umushumba w'itorero ryacu wa Paruwasi ya Kagamba aze izi ntama azereke umushumba mukuru. Kadusenga Imana. Ngiye gusenga, namwe musubiremo, sibyo? Uwiteka Mana isumba byose, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye umwuka wawe watuzanye hano. Urukundo rwawe rurahebuje. None natwe uyu munsi turi imbere yawe, duciye bugufiya. Mwami Yesu Kirisito, eza ubugingo bwacu, tubabarire ibyaha byacu, tubabarire intege nke zacu. Twatinze kumva, twizeye izina ryawe n'amaraso yaviriye ku musaraba i Gologota. Eza ubugingo bwacu none, ubwereshe amaraso yaviriye ku musaraba i Gologota. Uhereye none turakwimitse mu bugingo bwacu, Umwami wacu. Nta wundi tuzakorera, ni wowe musa. Amazina yacu yandukure mu gitabo cy'urupfu, twandike mu gitabo cy'ubugingo, wanditse amazina y'abera bawe. Uwiteka Mwami Imana isumba byose, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ifite ububasha, kandi uri Imana ifite ubushobozi. Uwiteka, ni wowe uhamagara kandi ugakiza. Uyu munsi wari ufite umugambi mwiza ku bwoko bw'abagaragu n'abajakazi bapfukamye imbere yawe muri iri teraniro. Nuko natwe tubatuyeho imbabazi z'Imana mu izina rya Yesu Kirisito. Mwami Imana yacu, ubabarire ibyaha byabo. Uwiteka mukunzi mwiza, ubabarire amakosa yose, ubabarire intege nke bagize, ubabarire ibicumuro n'ibyaha bagukoreye, weze ubugingo bwabo, ubweshe Kirisito amaraso waviriye ku musaraba i Gologota. Ubihereye none Mana, ubayoboreshe ijambo ryawe, ubayoboreshe umwuka wawe wera. Mazina yabo uyandukure mu gitabo cy'urupfu, ubandike mu gitabo cy'ubugingo, wanditsemo amazina y'abera bawe. Turabasengeye, duhagaritse gukora kose kwa Satani n'abadayimoni kuba mu izina rya Yesu Kirisito. Turabasengeye Mana, tubatuyeho kunesha ikibi n'igisa nacyo mu izina rya Yesu Kirisito. Mwami Imana yacu, uhereye none ubayoboreshe umwuka wawe wera. Nibajya guca iburyo cyangwa ibumoso, bajye bumva ijwi ry'umwuka wera ribongora mu mutima wabo mu ijambo ryawe, nibayobore inzira bakwiriye kunyuramo kugira ngo ariyo bakomeza. Mwami Imana yacu, wabarire ubuswa bagize mu minsi yose bamaze. Mana, uhereye none ubaye kunguka ubwenge, ubwenge bwo mu ijuru, ubwenge bw'Imana, ubayobora mu gukiranuka kose mu izina rya Yesu Kirisito. Turabasengeye ngo bavane umutima w'urwango, ubambike umutima w'urukundo, wabe umutima w'umunezero, wirukane umubabare kuri bo mu izina rya Yesu Kirisito. Kugira neza kw'Imana kube muri bo, wakundishe ijambo ryawe, wakundishe kuba mu nzu yawe, Mwami Imana, kugira ngo be kuzarimbuka, ahubwo uhereye none bahinduke ingenerwamurage, bazabone ubugingo buhoraho ubwo wabikiye abera bawe. Urakoze rero Yesu Kirisito mwene Dawidi. Umwanya nk'uyu nguyu ni ukuri barakwimitse mu mitima yabo kugira ngo ube umwami wabo iteka ryose. Ushimwe, ushimwe, ushimwe Mana Data, ubuzuze umwuka wawe wera kugira ngo abayobore mu kubaho kose. Kandi Mana, turabasengeye ngo batandukanye n'inshuti mbi mu izina rya Yesu Kirisito, ubaye inshuti nziza, inshuti zo mu nzu yawe, inshuti zikubaha, inshuti ziyobowe n'umwuka wera, kugira ngo nabo zibayobore mu kuri kose. Urakoze. Icyo duhagaritse ni za Satani, abadayimoni, za nyabingi, ibiteka, imbaraga z'abapfumu, mu izina rya Yesu Kirisito. Mana, tubatuyeho kunesha, tubatuyeho ineza y'Imana, tubatuyeho imbabazi z'Imana. Ubuntu bw'Umwami Yesu Kirisito nibubane nabo none n'iteka ryose, kandi kugira neza kw'Imana ni ukuri kubuzuza umunezero. Turagushimiye wumvishe gusenga no kwinginga kwacu, tugukomera amashyi mu izina rya Kirisito Yesu wabambwe. Reka tubasabe bigire hejuru, hanyuma bajye mu rusengero ruto, urusengero rutoya, kugira ngo pasiteri abari kumwe nabo n'abadiyakoni, kugira ngo baganirize, bagire inama mu rusengero rutoya. Ntabwo muratinda, murahita mugaruka vuba rwose kugira ngo mukurikire ubutumwa bwiza. Yesu ashimwe. Nanone turashaka gusenga twese. Inyanja yagutesheje umutwe aho ukorera, iwawe mu rugo, muri bwa buryo bwose tutabanje kurondora, tugiye kubwira Yesu ngo: "Yesu, inyanja idutesheje umutwe mu byiciro byacu uko bitandukanye, ariko turakubyukije ngo ufate ijambo ku bidufiteho ijambo. Haguruka, tugiye gusenga." Hari abo ujya gusenga twamwe ngo: "Mwami Yesu Kirisito," ngo uri kwikiriza. Ni wewe Yesu tuba tubwiye. Yaravuze ngo umwenda ukingiye ayo rutaburukamo, ukaba uvuga ngo buri wese abasha kugira ate? Kwigererayo. Ufite uko inyanja yagutesheje umutwe, ngewe ntazi. Mfite uko inyanja yantesheje umutwe, wewe utazi. Tugiye kubwira ufite imbaraga ku miraba n'inyanja ngo: "Fata ijambo ku byadufasheho ijambo." Ibyo bakoherereza byagufasheho ijambo, ibyo bikuniga, ibyo bigutera, ibyo bikubuje umutekano, ibyo bituma urangura, ibyo uranguye ntumenye ayo ucurujije aho yagiye, nabyo ni ibyagufasheho ijambo. Rero turashaka ngo ufite ijambo kuri ibyo bidufiteho ijambo uyu mwanya bifateho. Nushaka upfukame, nushaka ugende, nushaka ugira ute, unyeganyega aho uri, ubwire Yesu ngo: "Ndi hano Kagamba, ariko nakubyukije ngo ufate ijambo ku byamfasheho ijambo, ibintwarira umusheri igihe cyo kurambagizwa, ubukwe bugapfa, bifateho ijambo. Ibituma nanjye ntatwita ngo mbyare, bifateho ijambo. Ibimburiza abana gutungana, bifateho ijambo. Ibyanjyaniye abana kunywa urumogi kandi ndi umurokore, bifateho ijambo. Ibyajyanye abakobwa banjye mu buraya kandi ndi umukozi w'Imana, bifateho ijambo. Ibyatumije umudamu wanjye agabanya ibihe byo gusenga, bakaba ariwe kibazo mfite mu rugo, bifateho ijambo. Ibyanjyaniye umutware mu bandi bagore, bifateho ijambo." Yesu umubyutse, turi kumwe nawe mu itorero, aririmo itorero rye, aryicayemo.